Ikote ryanditse mu gipangu, mba nisanzuye. Nshaka noneho no guteka sinanateka, ko mabuja yabona amafaranga ajya kujya muri vuba vuba, moto zigahita zitaba zikajya. Muraho? Yego boss. Ariko ibintu nyokobuja ari kumbwira nibyo ngo uri umujura? Ahubwo se ngende umujura ko boss? Reka nkubwire nawe, ibintu byo kujya ubyuka uri kwiyongeza ntabwo ari byiza, ko mabuja iyo abonye uri kwiyongeza aba ashaka kugira ngo ugende nsigane aha ngaha mu gipangu. Kandi urabona ko uko ngiye nkurusha n'ububogari, mwumva neza. Noneho size yanjye mabuja yarayipfiriye, niyo mpamvu yo kuvuga ngo uzanyuze mu saha ku kwezi kugira ngo bizavemo. Naho ibintu bijyanye no kwiba ntabwo ibyo bintu mbikunda. Aho ujya wisomera icupa mabuja umwihorere. Kandi ikindi kirenzeho rero boss, sigaye mba boss, ntabwo nkunda ibintu by'inzoga. Ndamutse nkunze ibintu by'inzoga, akazi kawe nahita nkica n'izina ry'Imana. Kandi urabona ko ngiye kugaburira ibintu by'inkwavu, njye no mu gikani ncoma ibintu mabuja ari buze kurya saa sita. Ariko mabuja afite ikibazo cyo kujya abyuka mu gitondo ambwira ngo ninjiye mu cyumba zikumbwira. Noneho nakinjira mu gikoni agiye kumuha amafaranga yo kujya guhaha, usanga mabuja yambaye isume yonyine n'ubukariso yaruvuyemo. Kandi urabizi mabuja ukuntu ateye, ndamutse mujyamye mu cya gikari ukamfata ni muri ribusitike bagahita banampakira. Ibyo birabareba. Buriya boss wayigira umuntu noneho n'ukuntu boss abona agenda ameze nk'ikintu cy'ikijamiro. Niyo mpamvu nta mabuja ubwiwe aba yaranamfiriye. Buriya mabuja ndamutse muryamye mu gikari nkamukurisha kubita flash mu matako yahita anasara. Kandi ikintu kirenze, buriya bintu sinabikunda ko ngenda umukristo ryanditse mu gipangu, mba nisanzuye. Nshaka noneho no guteka sinanateka, ko mabuja yabona amafaranga ajya kujya muri vuba vuba, moto zigahita zitaba zikajya. Ikindi ko cya boss uri kukibona hariya, buriya aramfite amafaranga cyarambitse hasi, n'ubundi inzoga ziba zanakishe. Mabuja y'ikintu mwemere abajyana amaturu hagise, niyo mpamvu nanjye uriya bukapu bw'amafaranga ngiye kurutwara. Ndabizi neza ko boss namujije ngo amafaranga ngiye kuyarya no kwimana, ko nta kuntu aya mafaranga ntayarya. Kandi nawe uriya mukayitasi ngo ni boss, ibintu aba yigira sha, yambara congo se nkaryoherwa njye. Noneho ibintu byo gushyiramo rinete aba yafunze uko. Ngiye kurira amafaranga ni muri hoteli y'inyenyeri 5 cyangwa se inyenyeri 10, nuko n'ubundi ndajya ahantu hari akanyama, kandi nabwo ku kabari kagomba kuba karimo ifirigo kugira ngo ibintu bikonje, numva neza ko nta muntu wanyiyongoza. Mama yangu, game over. Wapi mwana? Bireke.